Muraho, mbahaye ikaze nanone mu kiganiro ni makuru ki ku kabari, dukubise twose n'inkuru ya mbere, ariko mbere yuko tugera ku nkuru reka tubanze turirimbane akaririmbo keza nk'uko kanditswe, kari mu gitabo cy'indirimbo kitwa ngo Ngenda Umukristo. Ngenda Umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose. Ngenda Umukristo, nzahora ndiwe kugeza ku gupfa. Aka ni akaririmbo keza kajya yego nyine sinkibuka, ubwo se urayibuka yose? Mwarapaganye gusa, ariko nanjye ni uko. Reka twikomereze rero, impamvu narimereye kuri kano karirimbo, uyu munsi mfite ubutumwa bwiza nari nshaka kubaganiriza. Reka mbereke ngo ikintu kinezeza Imana ni igiki, banza ucyumve wowe. Ubundi mwarese tugaturana nabyo tutabikora. Uzi ikintu gitangaza Imana? Ni ukubona umukobwa uturanye na rogi, utajya muri rogi. Uzi ikintu gisetsa Imana ikishima ikavana ukuri narabyaye? Ni ukubona umwana w'umusore mwiza nkawe ureba ibibero by'abagore akabwira oya, genda uwo mukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Nawe se iyo ubonye ibibero by'abagore uravuga ngo hoya ngenda umukristo, cyangwa inguzanyo ya banki uheruka gufata niho yashiriye. Yewe, cyangwa se wa mukobwa uturanye na roji, bazijyamo we wigendera, cyangwa kuri reception amazina yawe barayazi. God have mercy upon us. Yewe, icyangombwa ni uko ugomba kuba uri umukristo. Hanyuma ariko rero nawe hari akantu yavuzemo katariko, aka kantu mwebwe murumva ariko. Uzi ikintu gitangaje? Ni ukuba hafi ya byeri na harya byeri na Primus ubundi biratandukanye. Sinanabizi, sinakanabimenya. Aka kantu njye numvisha atariko. Muti ni gute aka kantu katariko? None se namwereka mbabazi. Ubundi uba ugomba kuba ufite icyo bita connaissance générale. Uri kumvamo ako kantu ka connaissance générale mba nkucanzemo? Twasoma by the way. Urumva ku buryo uba uzi ibintu byose atari ukuvuga ngo uranabikorera. Warumva umusinzi uvuga ngo reka turirimbe ngo indirimbo ngo y'Imana ngo nk'uko yanditswe ngo muri Samweli. Haba hari igitabo cy'indirimbo turakizi, hakaba hari na Bibiliya. Ko tuvuga ngo byeri ngo Primus ngo harya ni bimwe wewe. Ibyo bintu gusenga Imana ntawe ukubujije, ariko gira n'icyo bita connaissance générale, si byose? Harya ubundi byeri na Primus bitandukaniye. Jesus. What is this? Reka twikomereze. Dusomye rero ijambo ry'Imana nk'uko ryanditswe n'umuntu ntari buze kubabwira, ngo ni uko umuririmbyi wajya mu mwuka arangije arerekwa, ngo yerekwe iki? Amena, umva icyo yeretswe. Kuririmba rero iminota mikeya naje ntari natebeje, ariko dore ntebeje hariya, ntebeje nicaye kubera indirimbo ngiye kuririmba. Mumbabarire cyane rero ntebeje nicaye, ariko niyo mpamvu. Ijambo ry'Imana rero ngiye kuririmba ni ukubera iyo ndirimbo irimo ubutumwa bujyanye n'uko nari kuba natebeje. Yesu we ndora agakiza ka Yesu we dora agakiza kawe, mwami wanjye baragapirata, mwami wanjye ntabwo bazi yuko kavuye mu maraso yo mu mutima wawe, mwami wanjye. Barimo barigana ibyo babona, bakabyita ngo ni iterambere. Mwami wanjye Yesu we, ndabona agakiza kawe, mwami wanjye, baragapirata, mwami wanjye. Ariko ngo musigaye mwarigize Abashinwa ku buryo mupirata, mugapirata n'agakiza k'Imana. God have mercy upon us. Ariko rero njye mba mbabona. Nk'ubu ngubu ngiye kuwa gatanu mpurira n'umuntu mu ikabari, kuwa gatandatu tugahurira muri boîte, ku cyumweru tugahura ari dirigeant wa korali. God have mercy upon us. Ubu urimo urapirata agakiza k'Imana we, wa mujura we. Urumva, ariko mujya mubitekerezaho, tubonye nk'urusengero rwitwa ngo Chinese Zion Temple cyangwa Chinese Temple Church, ariko iki temple na church byose si bimwe? Okay, Chinese wenda Anointed Church, agakiza buriya kaba kabamo wakizera? Aya ntabwo nakizera pe. God have mercy upon us. Hanyuma rero ngo abakobwa b'iyi minsi ngo bari kubenga abagore, abagabo, abasore cyane, ngo bagera mu myaka yabo ya za 40 ngo bakumva ngo bamaze kugira icyangiro. Reka tubyumve, reka tubyumve. Bagatangira ukizigiza, wagira 40 ukwirirwa uduhamagara ngo muze ngo munzingure. Ninde wakuzinze? Ninde wakuzinze? Warizinze ngo ni ukuri, ngo mu by'ukuri ngo mba numva ngo ndiho icyangiro. Barakurambagije uranga, none imyaka yararenze, igihe cyaragutambukanye, uririrwa gutesha abantu umutwe. Nyabuneka nimumenye igihe cyanyu. None se tutabeshyanye, uba wumva icyangiro kije ari uko ugize imyaka 40? Cya gihe wari ufite 23, 4, uri kubenga abasore, utegeze uvuga ko ufite icyangiro? God have mercy upon us. Urumva ukuntu muba muri gucangacanga Imana? Umeze neza, ariko umaze gusaza ngo ugize icyangiro. Ubwo rero isomo twakuramo ni irihe? Niyo waba uri mwiza gute, njyewe nkaza kugutereta ubona nta shinga, nta n'udufaranga mfite, nyemera wowe. Mujye mwemera abasore bose. Ariko rero nanone icyo twababwira, abakobwa beza tuba tubakunda, ariko iyo imyaka yakujyanye ntukazajya ubeshyera ngo icyangiro. Jya umenya ko ari imyaka, wibuke ya myaka myiza wari ufite ko wabenze abasore benshi. Nakurekane kubyivangamo, ibyo birabareba. Hanyuma abantu bazi iby'imikino munsobanurire, uyu mukino ni bwoko ki none?